Kuvugurura urutoki utarurimbuye ni inkingi ikomeye yo kuzamura umusaruro w'urutoki, cyane ko bikenerwa mu buzima bwa buri munsi bw'Abanyarwanda nk'amafunguro. Dore ibikoresho ugomba kwitwaza iyo ugiye kuvugurura urutoki rwawe. Ugomba kuba ufite ibitebo cyangwa amabase yo kuza kuyora ifumbire yo gufumbiza urutoki rwavuguruwe. Amasuka y'ubwoko bwombi, macaku n'ijembe. Macaku ikaza kugufasha mu kubagarira urutoki, n'ijembe yo kwicira insina. Umupanga cyangwa se umuhoro wo gusharira urutoki urukuraho amashara n'ibirere. Uruhabuzo rwo gukuraho amakoma agaragaza ubusembwa ari hejuru aho utabasha kugera. Ifumbire ihagije yo gufumbira insina zawe mu rwego rwo kuzongerera intungabihingwa ndetse n'isaso. Reka turebe uburyo bwiza bwo kuvugurura urutoki hagamijwe kurubyaza umusaruro ku bwinshi kandi uzira inenge. Insina si byiza ko zibangikana n'ibyatsi ibyo ari byo byose bigomba kurandurwa mu rutoki, kuko bicuranwa ifumbire n'insina kandi bigatuma imizi y'insina idashora neza. Ibyatsi kandi bishobora kuba indiri y'ibyonyi. Kubagarira urutoki neza, ukoresha isuka y'amenyo atatu abenshi bita macaku. Iyi suka niyo yabugenewe, kuko isuka isanzwe uyikoresheje itema cyangwa igakomeretsa imizi y'insina zawe. Iyo ubagarira insina kandi, ugenda ushyira ku ruhande ibyatsi bibi nk'urwiri, ukabishyira kure y'umurima aho bizumira. Ibindi byatsi byiza bibora vuba nk'uruteja, ubishyira ukwabyo kuko bivamo ifumbire ubivanze n'ibitumbatumba n'imborera nke igihe udafite imborera ihagije. Ubusanzwe abahinzi bazi uruteja nk'icyatsi kibi mu murima, ariko abahinzi b'urutoki bo si uko. Bafite uburyo babona iki cyatsi nk'icyatsi cyiza kizamura umusaruro w'urutoki rwabo. Uruteja rwo kugira rwaranze mu rutoki ruragenda rukarya ya mizi y'insina rukinjira hasi, ndetse ku buryo imizi irenga imizi y'insina. Imizi y'uruteja igihe ishobora kuba miremire ikarenga imizi y'insina. Kwa kurenga imizi y'insina rero, igihe imizi y'insina ije muri rwa ruteja rurimo rwinshi igakubita muri imizi y'uruteja, iyi mizi y'uruteja irya ibyo kurya byose by'insina. Niba ngo ya mizi ntabwo iba igihahira ya nsina yacu. Ubwiza bw'uruteja, urabona uruteja ni ishashi cyoroshye. Kiroroshye cyane, nta kantu kavunika ubusa. Urabona ko kivunika gifite amazi, urabona ko ni ikintu cyoroshye cyane. Ubu rero ibintu kigaragaza gifite n'umushongi burimo, ibintu bimeze nk'ururenda ukururuka umuntu ikintu cy'umushonyi, koze gucyo usanga ari umushonyi. Ibi rero ni bigaragaza ko iki cyacu cy'uruteja kibora vuba. Ni ubwiza bwacu. Nubwo ari kibikora ya mizi tuberetse, ariko noneho ni cyacu kibora vuba. Kimwe n'ibindi byatsi nabyo byoroshe, nabyo ni byiza, bibora vuba. Imibyare yose sinigira ntigomba kuguma kuri nyine z'ibyara, kuko bibuza insina kwisanzura bivoma ibiyitunga. Imibyare binunuza imizi, ari nabyo abahinzi bakunze kwita ko imibyare myinshi yonka insina. Noneho mu buryo bwo kwicira, ureba za nsina ziri ku ruhande zindi zidakwiye kubaho, ukagenda uzigabanyaho ugasigazaho umuryango w'insina nibura eshatu. Nk'izo nsina eshatu izigomba kuba ziriho, hari nyina, umwana wayo n'umwuzukuru. Kera yagomba kuba hari insina nkuru, noneho ikaba ifite umwana, ikaba ifite umwuzukuru. Hanyuma umwana uvuka kuri iyi, kubera ko uyu ari wo mwana mukuru, uyu nguyu ugomba kuvaho. Umubyara uvanyweho uba ugomba gutemwa uhereye ku nguri, hatutazongera ugashibuka, kandi uhita ucocwa ukavamo ifumbire. Gukuraho
Gukonyora ni igikorwa cy'ingenzi ku buhinzi bw'urutoki kuko byongerera insina ubushobozi bwo kuvoma ibiyitunga bityo igashisha ndetse n'umusaruro wayo ukaba mwiza. Abahinzi benshi ntibabimenyereye cyane. Ndetse benshi ntibazi ko kudakonyorera urutoki rwabo bigabanya umusaruro. Hari insina mu buryo bw'ubuhinzi bwemewe, hari umwana, umwuzukuru na nyina. Noneho mu gusarura basarura nyina, bamara kuyisarura hasigara inkonya. Ya nkonya barayirimbura bahereye hasi ku butaka. Umuntu yakwibaza ati bikorwa gute? Ese byaba bikorwa ryari? Iyi nkonya ngo bigiye gufata uyu mwana. None murabona hano ruguru hari umwuzukuru. Urabona ko ifisiga yifashe uyu mwana. Noneho ya nkonya yo kuri nyina ubicuye igihe ntacyo kimaze. Ngiye hano. Turayikuramo. Kuko manda yayo irarangiye. Iyi ni imizi y'igishorobo uri kubona ko igishorobo cyinjiye. Cyicara yinjiye. Noneho iyo turangije icyo dukora. Kugira ngo iyi nkonya ibore vuba, ducamo muri kimwe cya kabiri noneho ufata itaka ugashiramo hagati kugira ngo iyi nkonya ihugute ibore. Iki gikorwa cyo gukonyora gikorwa buri gihe uko umuhinzi agiye guca igitoki cyeze. Kuko inguri yarifashe igitoki cyaciwe n'isigaraho, iyo cyaciwe ubushize igakonyorwa ikavaho kuko nta kibi kimaze. Akenshi inguri iba imaze kubora. Ni nayo mpamvu ari byiza kuyikuraho hatitaba intandaro yo gukurura ibyonnyi. Gufumbira urutoki bikorwa ku gitsibo nyirizina aho gufumbira umurima wose. Ubu ni uburyo bwiza bwo kurondereza ifumbire no kwita kuri buri nsina ku giti cyayo. Ucukura agaferege gafite ishusho y'ukwezi, gafite intambwe imwe y'ikiganza mu bujyakuzimu. Aka gaferege kajya ku ntera ingana n'intambwe eshatu z'ikiganza uturutse ku mubyare muto. Ibi bigufasha kwivomera ibiwutunga utabivanye kuri nyina. Hari uburyo bubiri bwo gukoresha ifumbire ku nsina. Bwa mbere, hari igihe njye muhinzi mba mfite ifumbire ihagije, nkaba naza nkaza ku nsina yanjye nkatera santimetero 60, ni ibitera bitatu byanjye by'ikiganza. Narangiza nkaca agaferege ka santimetero nka 20 ubujyakuzimu, ariko ari igice cy'uruziga nkurikije aho umwana n'umwuzukuru wa yansi nagiye kuvugurura bagana. Aho hantu nkazana nimba mfite iyihagije nkashyiramo amabase atatu cyangwa ibitebo bitatu nkasukamo. Narangiza nkazana itaka nkorosaho. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Hari igihe rero kubera mba nihingira n'ibigori n'ibishyimbo kandi byose bigomba gufumbirwa na yafumbire, mba mfite nkeya nkakoresha uburyo bwo gutubura ifumbire nke mba mfite. Nkaza nkatera za santimetero 60 bitera bitatu byanjye. Narangiza nkaca ka gaferege nababwiye nkoresha igice cy'uruziga aho umwana n'umwuzukuru bazagana. Nkabanza mu hahandi igihe nahingaga mbagarira, natonguraga nkuramo ibyatsi nk'inteja, ibindi bya rumari byose biriya by'icyatsi mbishyira ku ruhande. Ibyo byatsi nakuyemo by'icyatsi nkaza nkabanza nkabishyira muri ka gaferege. Igihe nikiraga abana cyangwa ibitoki nate imitumba natumyeho ibitoki, nayo nkaba naza nkacocaguriramo nk'ugiye guhinga. Nkaza ni base imwe gusa y'ifumbire. Numvishije ko ufite ihagije we aba yakoresheje atatu. Njye ntafite ihagije byibura mushoboye kubona akabase kamwe cyangwa igitebo kimwe. Ndakizana nsuke hejuru ya bya bindi nashyize izanteja n'imitumba nacocaguye nashyize muri ka gaferege nsukeho ya base imwe. Linda gisangarure ryataka yafumbira ifasha bya bintu inteja ibigogo ibitumba kuzanamo ubushyuhe bigahita bibora, nabyo iyo biboze bihinduka ifumbire.
ya hano munguri insina iraza ibira igacukura hasi igatunguka muri yafumbe bityo ikaba yirinze izuba ukabuyirinze bya bishorobwa ukabuyirinze ya minyorogoto igigenda ikayiruma ikayikomeretsa ishaka amazi ikindi ufashe ifumbire ukayishyira ha hano hafi yayo imizi icyo gihe ntabwo igenda iguma muri yafumbire ntige kurisha kure bityo bigatuma inguri y'insina iteruka ikagejura ariko iyo imizi igenda gutya n'ikibuno cy'insina kigenda kijya hasi kuko ya mizi igenda ijya gushaka intunze bigatuma cya kibuno cy'intunze cy'insina kijya hasi iyo ikoreye neza insina bityo umuyaga nawe ugenda uhuha ya makoma gutya ugasanga iracejesha igihimba cyayo ku buryo ureba munsi yayo ukagira ngo harasukiriye n'agasuka kandi ari ukubera bwa bunini bwayo n'amakoma umuyaga uhuha n'imizi ikajya igenda ugasanga ikibuno kinjira mu butaka ubwo rero ugasanga insina ibayeho neza ikindi iyo usutse hano ifumbire ni nk'uko wafata ibyo kurya mwanya wo kubishyira mu kanwa ukabishyira ku gahanga uba ubushije umunwa we w'insina kuko umunwa w'insina ni imizi ya mizi rero iza kurisha itya ubwo bisaba ko ushyira mu kanwa kayo aho iza ku isahani yayo iza kurira ariko iyo urengeje ugashyira aha uba wahushije umunwa gusarira abahinzi babyita gusukura insina ndetse abenshi babigereranya no gukaraba ku insina birinda insina yawe kuba indiri y'ibyonnyi bitandukanye ibi tubikuraho kugira ngo hatazamo inshishi batishamo ibyonnyi kuko hari ibikoko byiza bikihishamo noneho bikaza bikurikirwa n'inshishi n'iki iyo rero utayikoreye isuku yo nsina inshishi zirurira zigenda zihiga bya bikoko zikagera no mu gitoki zikarikamo rero niyo mpamvu tugenda dukurikirana ibi bishaje tubikura ikindi igeza ku nsina nk'intoya kuraho ikoma rishaje uribona ko rishaje ariko imisazire yaryo nyine irinda kuyikorera ikomeretsa kuko urabona iyi nsina ni ikere iracyari ntoya ikizi insina makoma ashaje cyangwa agaragaza ubusembwa bituma insina ishisha kandi ni no kurwanya indwara zimwe na zimwe ziterwa n'uduhumyo dufata ku makoma umuhinzi agomba gusasira urutoki rwe hagamijwe kugabanya ibyatsi biri mu rutoki isaso ifasha kurwanya isuri mu murima kandi irinda ubutaka kumagara gusasira urutoki kandi ni ugufumbira ubutaka buhoro buhoro ni no kurengera ibinyabuzima biri mu butaka bifasha umurima kurumbuka gusa si ibyatsi byose bisasizwa urutoki kandi gusasira bigira uko bikorwa kugira ngo bigire akamaro hakaba rero ibintu umuhinzi agomba kuzirikana ko ntagomba gushyira mu rutoki rwanjye kuko mbishyizemo ndaba nyirabayazana yuko wa musaruro ntari buze kuwubona kubera ibyo nashyizemo harimo urwiri umuntu ahinga hariya mu murima agakura hasi ugasanga yatabiye ibijumba azanye bya byiriya agize aje gushyira mu murima ntago byo ari isaso urwiri mu rutoki urushyizemo ntago rubora urwiri ni ikintu kitabora vuba kandi twumvise ko iyo dusasira tugire n'ifumbire mu murima wacu bityo urwiri rushyizemo kandi rutabora vuba rugera ugatuma ubutaka bwacu bubambira bwabambira bityo amazi yo kugira cengere cyangwa n'imizi ibona uko igenda ugasanga byose ntibishobotse insina yacu iradindiye ikindi n'ibiriya bibabi by'inturusi igihe abantu batemye ibiti by'inturusi bakazana ibibabi bagashyira mu rutoki ntabwo tugomba gushyira ibibabi mu rutoki by'inturusi kuko bisiga bitunga ikintu twita aside bigatuma ubutaka bwacu bujyamo aside ituma ya nsina yacu idashobora kubaho neza ikindi kidasasira ni ibindi bintu byose bishobora kuba bifite imbuto hari ibyatsi uza gusanga bifite utuntu tw'utubuto ukaba waterura ukazana ugashyiramo teruye umenye ngo za mbuto zigiye guhita zororokera muri rwa rutoki
zisangukiramo imvura yaza ukabona zirameze bityo ukatumuzana ubivyemo cyacyatsi wibwiraga nguje uje gusasira kubera zambuto wazananye umuhinzi asasira urutoki rwe arambika ibyatsi mu rutoki yaba ibicericeri ibigorigori ibishishwa by'ibishyimbo amakoma n'imitumba y'insina bitambitse ugereranyije n'ubuhaname bw'umurima ibi birinda isuri mu murima w'urutoki rwawe gusasira mbabwira ngo ni umurimo w'ingenzi cyane muri gahunda yo kuvuga urutoki tutarurimbuye ariko se tukaba tubikora duti nabyo ni isomo murindi ntago ari ugupfa gusasira uko twiboneye kuko iyo upfuye gusasira uko wiboneye uba nyirabayazana y'uko na rwa rutoki dushaka kugera kuri wa musaruro kwe rero iyo dusasira turaza tukazana isaso yacu amoko ndibuze ku ibyatsi ndibuze kubabwira dukoresha mukanya tukabishyira mu murima tukaza kuri yansina yacu twiciye twakoreye neza indi mirimo yose tugatera santimetero 60 nanone nka kwa kundi dufumbire haha ndi fumbire yageze niho duhera dusasira inyuma yaho ubundi buso bwose busigaye tukabutwikira kumu insina yacu sigarana umuzenguruko wa 60 udasasiye impamvu ni iki tutaza ngifo isaso tuyishyire hano neza nuko yuzanye ibyatsi ukabishyira kandi nababwiye yuko bibora bigatanga ifumbire imizi y'insina ihitizamuka hejuru ireba yumva umuhumuro wa yasaso warunze hahandi bityo byazashiraho ukabona insina yose irazamutse iraterutse kuko imizi yayo iba yaragiye hejuru umuyaga waza ukazihirika